Mu buryo ubwo ari bwo bwose tuzigamo indangagaciro, tuzigamo uwo muco nyarwanda, ntituzabyige ngo twige tumenye gusa, ahubwo tuzabishyire mu bikorwa. Hari ikintu wari uvuzeho mu kanya gashize, uravuga uti niba dushaka kwigisha abantu indangagaciro nyarwanda, uwo waba uri wese, nawe uduteze amatwi muri aka kanya, uri kumva kino kiganiro, ubundi ni mpaka ko ibintu bisubira mu mashuri cyane? Kuki wowe ubwawe utaba nk'ikibaho umwana muto yakigiraho? Yego, bandebereho. Kuki wowe ubwawe utaba bandebereho? Niba ugiye ahantu ugenda ufite ubupfura, niba ugiye ahantu wihesha agaciro mu bantu, umuntu akubone uri umuntu w'icyitegererezo. Burya kuba turi kwibanda kuri iyi ndangagaciro uyu munsi, twe nk'Abanyarwanda bakwiye kurangwa n'umuco nyarwanda, bakarangwa n'indangagaciro nyarwanda, birakwiye ko dukwiye kumenya n'izindi ndangagaciro. Si mpaka ngo, yego, dufite gukunda umurimo, ariko ntitwibagirwe ubumwe, ntitwibagirwe ubwitange, ntitwibagirwe ubutwari, ntitwibagirwe ubupfura, ntitwibagirwe kwihesha agaciro, ntitwibagirwe gukunda igihugu. Hari indangagaciro nyinshi ziranga Abanyarwanda, zituranga twe ubwacu. Tubeho turi ba bantu bari buze gutanga urugero rwiza cyane kandi rufitiye akamaro sosiyete tubayemo nyarwanda. Yego. Bantu mudukurikiye, mutwumve neza, tunabasaba ngo dukunde umurimo ariko twibanda ku ndangagaciro. Umurimo urimo indangagaciro nyarwanda urushaho kuba mwiza, natwe tuwureba tukawukunda cyane, ukanatwigisha. Yego.